Ndabashimiye bene data bakundwa n'Umwami Yesu Kristo, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Nkuko musanzwe mubizi ni Pastor Emma, nari maze igihe ntari kuboneka kubw'impamvu imwe cyangwa nyinshi, ariko yari ikomeye cyane. Imana yarayikemuye, ndamahoro, ikubiyemo n'amashimwe. Nari ndwaye ariko ubu narakize. Rero nje muri uyu mwanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana, dusangire ubuhamya ku buryo iki gikorwa si igikorwa tugiye gukora gusa, ahubwo kenshi na kenshi buri cyumweru cyangwa kabiri mu cyumweru, yewe hari n'ibyo bizashoboka bikaba gatatu mu cyumweru, bitewe n'ibyo nifuza ko tuzajya tuvugaho tukaganiraho. Reka rero ntatinze dusenge, niturangiza gusenga dusome ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye. Mwami Imana Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimye kuri Imana idukunda, ndagushimye kuri Imana idutekerezaho ibyiza, ndagushimye kuri Imana ifite imigambi myiza ku buzima bwa buri wese, ari ngewe ndetse na bene data bakurikira ijambo. Ndasabye kugira ngo Umwuka Wera amanukire kurikoreramo, kandi aho ubutumwa buzagera hose abantu bazabohoke, bazabone kugira neza kwawe. Tubisabye twize mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Matayo ibice 5, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 6. Dusome mu izina rya Yesu. Amini. Luka, ntabwo ari Matayo, ni Luka ibice 5, duhere ku murongo wa mbere. Avuze ngo Yesu yari ahagaze mu kibaya cy'inyanja ya Genesareti, nuko abantu benshi bamubyeganaho ngo bumve ijambo ry'Imana. Abona amato abiri atsitse ku nkombe y'inyanja, ariko abarobyi bayavuyemo bamesa inshundura zabo. Yikira mu bwato bumwe bwa Simoni, amusaba kubutsuraho hato ngo buve ku nkombe. Aricara yigisha abantu muri ubwo bwato. Arangije kuvuga abwira Simoni ati, igira umuhengeri mujugunye inshundura murobe. 5. Simoni aramusubiza ati, Databuja, twakesheje ijoro dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Babikoze bafata ifi nyinshi cyane, ndetse inshundura zabo zenda gucika. Imana idufashe kandi tugire neza. Ni ahangaha tugiye kuganira. Ndifuza ko tuganira kuri iri jambo, ariko cyane cyane uyu murongo wa 5, ubwo Simoni Petero yavugaga ngo twakesheje ijoro ntacyo dufashe, ariko kuko ubivuze. Ariko kuko ubivuze reka tubikore. Mwene data udukurikiye, ndagira ngo nkubwire ikintu gikomeye. Ikibazo icyo ari cyo cyose ufite, uburwayi, ubukene, madeni, ibibazo bitandukanye, ibituruka ku mbaraga z'imyuka mibi, bituruka ahantu hamwe cyangwa ahandi, ikibazo icyo ari cyo cyose ufite kizakemurwa n'ijambo. Hari ijambo rishobora kuvuga kuri icyo kibazo kigasigara ari amateka mu buzima bwawe. Rero uyu Petero Bibiri tubwira ko yari umuhanga mu kuroba, ngo yari umuhanga, ndetse n'abavandimwe be barabahanga. Ni ibintu bari bazi, ndetse hamwe na hamwe bivugwa ko na so ubabyara nawe yari umurobyi. Urumva ikintu so yakoze nawe ukakivukiramo, muba muri abahanga kuri cyo. Tubona ko muri iyi si hari abantu bagira, ugasanga sogokuru yakoraga ibi, umwana wakoze ibi, noneho n'umwuzukuru nawe akoze ibyo ngibyo. Petero rero yari ari ku nkombe, arangije ngo baraye baroba. Abenshi begereye mazi magari barabizi ko abantu baroba nijoro. Yesu abahingukaho mu rukerera, nta kintu bafashe. Umuntu yaraye mu mazi, yewe iyo abantu barobye hazamo ibintu byinshi. N'ijambo ry'Imana yatubwira ngo umuntu yanaze urushundura, arangije kurunaga arukuyemo, ngo asangamo ibikeri, asangamo imitubu, asangamo amafi, asangamo indagara, asangamo ibiki.
whatever. Noneho Petero we kuva nijoro kugera mu gitondo nta kintu n'iki na kimwe yari yigeze afata iryo joro. Noneho bari kumesa inshundura ngo bitahire. Yesu ahageze amusaba ko yatsura ubwato nuko busunikaho gato ukegera mu mazi ho gatoya. Noneho Yesu akabuhagararamo akigisha. Arangije kwigisha ngo abwira Petero, arambwira ngo Petero jugunya inshundura aho ngaho nimurangiza murobe. Petero biramucanga. Petero avuga ati uyu mugabo umbwiye kunaga inshundura aha ngaha umenye atazi ibintu byo kuroba. Njyewe ndi umurobyi wabimazemo igihe, abavandimwe banjye nibyo dukora. Abati ntabwo aha hantu wahafatira amafi. Niko gusubiza Yesu. Aramubwira ngo Yesu yamwise master mu ndimi z'amahanga. Aba ngo master twakesheje ijoro ari ntacyo dufashe. Rero ibyo kumbwira ngo nzijugunye aha ngaha ntago byavamo, ntago byakunda pe. Mfite experience mu kuroba, mfite ubunararibonye, mbimazemo igihe, ibyo bintu mbwira ntago bishoboka. Rimwe na rimwe experience dufite mu bintu cyangwa ubunararibonye dufite mu bintu hari igihe butwica mu mutwe, ijambo ry'Imana ntirikorere mu buzima bwacu, kubera ko hari ibyo twizeye ko twashobora, hari ibyo twizeye ko twakwikorera, ariko ugasanga ako kantu ko kuvuga ngo mfite inararibonye muri ibi ntago Imana ikeneye cyane. Noneho Yesu akomeza kumwitegereza. Petero avuga ijambo rikomeye ngira ngo twumvikaneho. Arimo ngo kuko ubivuze, ubwo ubivuze, katusome. Simoni aramusubiza ati databuja twakesheje ijoro dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Wibuke ko yabivuze publicly muri rusange abantu babyumva bataho. Kubivuze nituzibura singe uri busebe, nituzibura singe uri bugira ikibazo, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Nakubwiye ngo ikibazo icyo ari cyo cyose ufite kizakemurwa n'ijambo. Hari ijambo riva ku Mana rikaza gukemura ikibazo, ariko hari n'ijambo riva muri wowe nabwo rigakemura ikibazo. Ariko iryo jambo rivuye muri wowe n'ubundi riba rifite inkomoko ku Mana nubwo ari wowe ryatuye. Twabibona kuri Dawidi ubwo yabwiraga Umufilisitiya ngo ndi kubona nteye gutya na gutya, ariko nge nkuteye. Iryo ni ijambo ryo guhamya rivuye mu muntu. Haleluya. Noneho Petero avuga ngo ubwo ubivuze, ndagira ngo nkubwire ngo amagambo ashobore kuba ari amwe, imvugo ishobore kuba ari imwe, ariko bikavariya bikagira agaciro bitewe n'ubivuze. Reka wenda mfate urugero mbere yuko dukomeza. Uramutse ufite ikibazo mu buzima busanzwe, uramutse ufite ikibazo, noneho mutwara sibo wanyaho mutuye akaza akakubwira ngo humura ikibazo cyawe ndaje nkikemure. Noneho mudugudu nawe akakubwira ngo humura ikibazo cyawe ndaje nkikemure. Yewe hakaza n'undi, ubwo iyo tuvuye uri mudugudu tugera kuri umuyobozi w'akagari. Umuyobozi w'akagari akakubwira ati humura ikibazo cyawe ndaje tugikemure. Tuvuye ku kagari tugeze ku murenge, gitifu w'umurenge ati humura ikibazo cyawe ndaje tukigemo. Meya nawe akakubwira ngo humura ikibazo cyawe ndaje tugikemure. Gavana akakubwira ngo humura ikibazo cyawe ndaje tugikemure. Na minisita runaka akaba yakubwira ngo humura ikibazo cyawe ndaje tugikemure. Ayo magambo namwe. Reka noneho na perezida w'igihugu avuge ngo humura ikibazo cyawe ndaje tugikemure, ndaje tukirebeho. Muri abo bantu guhera kuri mutwara sibo kugera kuri perezida, urambwira ko ijambo uzaha agaciro cyane rizakuremamo icyizere ari irihe? Sinshaka kunsubiza, ariko wiha igisubizo. Perezida ararivuze, mudugudu yarivuze, twarasibo yarivuze, meya yarivuze, gitifu yarivuze. Noneho ijambo aho tuhave, ijambo rivuzwe n'Imana.
Imana yaremye abo bantu bose, ati jugunya inshundura urobe. Petero arangije arabikora. Tubona ko nyuma yo kubikora barobye amafi menshi, ngo batumira n'abantu bari hirya yabo, baravuga ngo muze mutwara aya mafi. Baraza ngo buzuza amato, ndetse ngo aruzura inshundura zabo zenda no gucika. Ndimo ndibaza, inyanja ni imwe, ubwato ni bumwe ntibwahindutse, inshundura ni zimwe ntizahindutse, ubuhanga ntibwahindutse, yewe abantu nabo ntibahindutse, amasura ni babandi. Aho baraye ijoro barimo bashaka amafi, batafashe n'indagara, habe n'ibikeri barobye, habe n'imitubu, nta kintu bari bigeze bafata. Ajugunyemo ngo akuruye, yumva amafi yajemo. Ndimo ndagira ngo twibaze, nawe wibaze, aya mafi yavuye yaturutse ko bakoresheje ubuhanga bwabo bukarinda bucya, nta kintu bafashe, habe n'indagara, habe n'iki, ariko amafi barayabona. Aya mafi yari yagiye he? Aya mafi yagarutse ati? Yesu ashimwe. Ndagira ngo mwene data mubwire ngo ahantu ushobora kuba waraburiye, aho hantu biri kwangira, aho hantu ibintu byakuvangavanze ubona waburiye igisubizo, ndagira ngo nkubwiye ngo bitewe n'uvuze ijambo, bitewe n'urivuze, ushobore kuhabonera igisubizo, kandi icyo gisubizo kikaza neza neza gisubiza ikibazo wari ufite. Kuko ikibazo Petero yari afite ni amafi yari yiburiye. Noneho Imana yivuze ijambo, hariho abantu basaba igitangaza, gashaka ko igitangaza gikoreka mu buzima bwawe, ariko utari wagira ubundi intambwe zo kugira ngo ubone igitangaza. Ari abantu basaba igitangaza kugira ngo, ugasanga arasenze ngo Mana nkorera igitangaza, nindangiza mushime, nindangiza kugushima nkwizere. Inzira y'igitangaza ntabwo ari ukugenda. Abenshi niyo musenze muravuga ngo Mana ndashaka kunkorera ibi, nurangiza kubinkorera bizagira icyo bindemamo, nibigira icyo bindemamo nzizera, nindangiza kwizera nzakubaha, nzagukorera, ugahita ushyiraho imihigo nk'iyo. Ariko inzira z'igitangaza si uko nguko zigenda. Nakubwiye ngo ikibazo icyo ari cyo cyose waba ufite gikeneye ijambo ry'Imana. Ikibazo icyo ari cyo cyose waba ufite kizakemurwa n'ijambo. Imana idufashe kandi tugire neza. Rero kugira ngo igitangaza kibe, ntago Imana ikeneye kugukorera igitangaza kugira ngo uyizere, nurangiza kuyizera uzayubahe. Ahubwo Imana ishaka ko mbere yo gukora igitangaza twizera, tukayubaha nako, twarangiza kuyubaha tukizera, twarangiza kwizera Imana igakora ibitangaza mu buzima bwacu. Imana idufashe kandi tugire neza. Petero ibintu byamubayeho, we yumvaga afite experience, ariko ibintu birangije biranga. Byashoboka ko ubuzima bwawe nawe uyu munsi byashoboka ko ubuzima ubayemo aho ngaho mu rugo rwawe, urwo rugo ruri kwanga, iyo business ziri kwanga, abana babaye ibirara byanze, kandi ufite experience, urugo rumazemo imyaka 50 cyangwa 40, we never know, nta ubizi, ufite diplome ikwemerera kuvuga ngo aka kazi nagakora nkagashobora. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo nshuti yanjye, hari igihe urushundura ruba ruri mu busa, kandi iyo experience ihari, mfite imiryango, ariko hari igihe ibyo ngibyo biba bimeze nk'urushundura ruri mu busa. Rero ndagira ngo nkubwire ngo bitekerezeho, fata umwanya, wongere wizere Imana, wongere usenge Imana, wongere uha umwanya Imana mu buzima bwawe. Imana idufashe kandi itugire neza. Kubaha itegeko ry'Imana bizazana impinduka zidasanzwe mu buzima bwawe.
kubaha icyo Imana ivuze. Ntabwo dukeneye ibitangaza, ahubwo kubaha icyo Imana ivuze. Mose Imana imuhamagara, yaramuhamagaye ngo agende agiye kureba igihuru cyakumuri. Icyo gihuru Imana yari cyicayemo imubwira amagambo, ayo magambo arayumva ayashyira mu bikorwa. Amaje kuyashyira mu bikorwa nibwo Imana yamukoreye igitangaza. Murabizi ukuntu byagenze, ubw'inkoni yahindukaga inzoka, ubwo yashyiragamo ikiganza n'ibiki. Iramubwira ngo noneho ngiye kugutuma mu Misiri ukureye ubwoko bwawe. Imana idufashe kandi tugire neza. Hari igihe wibaza, bavuyeyo iriya bageze ku nyanja itukura, hirya hari imisozi, hino hari imisozi, waza amateka, hamwe hari Barisefoni, ahandi hari uwundi musozi ntibuka neza. Noneho Herimagedoni na Barisefoni. Noneho arangije, inyuma hari ingabo za Farawo, imbere hari inyanja. Uburebure bw'inyanja ntabwo tubuzi neza, ariko se iriya nzira Imana yayiremye mbere y'uko Abisiraheli bajya muri Egiputa. Iriya nzira yo mu mazi Imana yayiremye ari uko bahageze. Iriya nzira yari ihari. Iriya nzira byagenze bite? Ese Mose yari abizi ko iyo nzira ihari? Ariko yumviye icyo Imana imubwiye. Bivuga ngo niwumvira icyo Imana ikubwiye mu buzima bwawe, niwumvira icyo Imana ikubwiye, niwumvira ijambo ry'Imana, iryo jambo rizazana impinduka zidasanzwe mu buzima bwawe. Nkeka ko igihe Petero ashobora kuba yararobye amafi menshi, ni igihe yumviraga ijambo Yesu amubwiye. Ndimo ndagira ngo ngane ku musozo, ntabwo nshaka ko tuzajya dutinda. Mufashe gusenga, musengere, dusengane. Hari ijambo riri mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 19, ndarivuga mu mutwe. Ndavuga ngo kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose, ngo Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri Yesu Kristo. Bundi tuzagenda tubyigaho, ariko Yesu kuza, impamvu yo kuza kwa Yesu mu isi, yaraje gusubiza icyo umuntu yatakarije muri Edeni. Murabizi Yesu bivugwa ko kandi ni nabyo ari we Adamu wa kabiri. Icyo Adamu yatakarije muri Edeni, Yesu nicyo yagaruriye umuntu. Ahubwo mba nibaza, icyo kintu turabizi ko cyaje, turabizi ko twagihawe, ese ni iki? Reka ne kujya kure, ariko ikibazo ufite icyo ari cyo cyose, nshuti yanjye, mama, mushiki wanjye, murumuna wanjye, mukuru wanjye, aho uri, yaba ari muri uru Rwanda, yaba ari hanze yarwo, mu migabane itandukanye, ikibazo icyo ari cyo cyose ufite kizakemurwa n'ijambo rizakivugwaho. Kuko imbaraga z'Imana zashobora gutuma aho waburiye urwo rushundura rurimo ubusa, Imana irwuzuzamo ikintu bita amafi. Reka twe kubyita amafi, ahubwo urwo rushundura rwawe rurimo ubusa, Imana yarwuzuzamo umugisha, Imana yarwuzuzamo amahoro, Imana yarwuzuzamo ubundi bushobozi, Imana yarwuzuzamo. Birasaba ko wumvira, warangiza kumvira ugashyira mu bikorwa iby'iryo jambo rikubwiye. Kenshi na kenshi hari igihe dutsikamirwa n'imbaraga z'imyuka mibi, imbaraga z'abadayimoni, imbaraga za karande, imbaraga z'imiryango, imbaraga z'abarozi, imbaraga z'abapfumu, imbaraga z'abarara badiha iwawe, imbaraga z'uburwayi, imbaraga z'iki, ugasanga imbaraga ziragutsikamiye, mbese wabuze amahoro, ntuzi nawe ukuntu bigenda, ntuzi nawe ukuntu ubyisangamo, ukibaza ko nize bikanga, ko nteretwa bikanga, ko ncuruza bikanga, ko ngira gutya, mfite ubushobozi, mfite diplome, mfite imiryango, mfite amafaranga. Hari n'ibibazo, ndikumva ari Theo waririmbye, aravuze ngo iyo ibintu binaniranye mu bantu kabyereka amafaranga bikanga, ngo ibyo bintu uzajya biharira Imana. Hari ibintu ushobora kwibwira ko byakemurwa n'abantu, ariko ugasanga no, wapi pe, bikanga kuvamo. Hari n'ibyo ushobora kubwira ngo byakemurwa n'amafaranga, ariko nabyo bikanga.
yaravuze ngo uzajye ubiharira Imana. Ejo ahantu nateraniye nafashijwe n'ikintu Mwuka Wera yaranganije, yavuze ngo ibigutsikamiye cyangwa ikigutsikamiye, ikigutsikamiye cyangwa ibigutsikamiye ntibizigera birusha imbaraga igushikamyemo. Haleluya! Ntabwo bizigera ibyo bintu bigutsikamiye, imyuka mibi igutsikamiye, izo za karande zigutsikamiye, ntabwo bizigera birusha imbaraga igushikamyemo, ikurimo imbere. Ntabwo ibyo bintu biturutse hanze bizigera birusha imbaraga. Ndagira ngo dusengane Imana, ndagira ngo umusengere, ndagira ngo ufate uyu mwanya uzamure kwizera kwawe, uzamure kwizera kwawe. Reka nkubwize ukuri inshuti, icyo kintu kigutsikamiye ejo cyaba ari amateka, cyaba ari ubuhamya, wajya uvuga ngo nanjye nahoze meze gutya ariko bimeze gutya. Ariko first of all, mbere na mbere banza Yesu ashikame muri wowe, aba ari muri wowe. Nimba waramwakiriye akaba ari muri wowe, ndagira ngo nkubwire ngo ufite ubutunzi utari wamenya akagero kabo, utari wamenya uko bingana, nuko utari wayishurirwa gusa. Kandi nimba kurikiye n'iri jambo ukaba utarakizwa, ndagusaba gukizwa. Gukizwa ntabwo ari ikintu kigoye, ni wowe uba wigirira. Kandi turi hano kugira ngo tugufashe. Ngewe umuntu yambwiye ngo ashaka gukizwa, ndamufasha mu mwanya wanjye. Nitujya gusoza ikiganiro turatanga nimero, tubabwira uburyo mushobora kujya muduha ibyifuzo tukabasengera, cyangwa se mukayikoresha mu bundi buryo. Ndagira ngo tubanze dusenge Imana. Ngiye kugusengera kandi nawe wizere. Mana Data wa twese, Mana ishobora byose, Mana yaturemye, uyu muntu wamuremye kugira ngo abe uw'umumaro mu gihe cye. Ijambo ryera tubwira mu Byakozwe n'Intumwa ibice 3 ngo kuko Dawidi yakoze ibishimwa n'Imana mu gihe cye, arangije arapfa. Tuzapfa, igihe cyacu cyo kubaho kirarangira, ariko ibyaba byiza nuko twakora ibishimwa nawe mu gihe cyacu. Buri wese agira igihe cye. Ariko uyu mwene data ahari hari aho byanze, hari aho abona bidakunda, ariko ndamusengeye mu izina rya Yesu. Natuye imbaraga zidasanzwe ku buzima bwawe, natuye imbaraga zo kumva ijwi ku buzima bwawe. Icyo kibazo wari ufite, icyo kigeragezo cyari kikuriho, izo ntambara, Imana ikubwira ijambo riraza rigahindura icyo kigeragezo igisubizo, rigahindura ubwo butayu kuba ahantu hanese, rigahindura aho hantu habuze inzira kuboneka inzira mu izina rya Yesu. Ndagusengeye kugira ngo imbaraga z'Imana zigukoreho, imbaraga zishobora byose zize ku buzima bwawe. Ijwi ry'Imana wongere uryumve, uve mu ntege nke mu izina rya Yesu. Badayimoni bakurwanya bakurekure, imbaraga z'abadayimoni z'umwijima za karande zigufashe, zikurekure mu izina rya Yesu. Kandi Imana ishobora byose, Imana ishobora kuzuza izo nshundura zari zirimo ubusa, Imana ishobora gufata iyo empty wari ufite ikayuzuzamo buri kimwe cyose wakenera. Iyo Mana ishobora byose iri muri wowe, iri kumwe nawe, ntabwo yakwanze, ntiyaguhanye, ntiyagutereranye, ahubwo irashaka ko wongera ukabana nayo, ugasabana nayo. Mana ishobora byose, ndasabye kugira ngo uyu muntu umugire neza, wumve kwinginga kwe, wumve gusenga kwe, kandi imbaraga zisumba byose zimukorere ibyo abandi bantu batamukorera, zimukorere iby'amafaranga atamukorera, zimwubakire iby'ubushobozi afite butamwubakira, maze nawe azatanga ubuhamya avuga ngo nabonye Imana. Urakoze kumvisha gusenga kwacu, mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen. Imana iduhane umugisha. Ndagira ngo babwire ko tuzakomeza, tubafitiye ibintu byinshi byiza buri cyumweru kuri Cano, ndetse n'izindi zajya mubona ubutumwa. Tuzaza mu mwanya wo gusengera ibyifuzo, icyifuzo icyo ari cyo cyose waba ufite. Kuri ngewe ndi umushumba, icyifuzo cy'umuntu kiba ari ibanga, watwandikira kuri nimero ngiye gutanga. Tuzaza mu mwanya wo kuramya Imana no guhimbaza, ndimo ndabitegura.